Njye ngurisha inka yanjye kubera isambu iyi ngiyi. Nta mugore ujya kwitwa kuri iki. Ntabwo njye nabyemera. Kubera iki? Kubera iki? Oya, ngurishe njye ngurishe isambu. Ibyo bintu mwakagombye kubyumvikanaho. Oya nawe itonde. Ntabwo njye nabyemera. Itonde. Ngurishe. Genza bite? Ngo ngurishe. Arashaka ngo tugurishe isambu. Ntabwo mwe mwabyumvikanye. Oya, igomba kurengera abana twabyaye. Ndashaka kugurisha ngo ningurishe njyewe, ngo ngurishe inka yanjye isambu ihari. Ese mwabyumvikanye ibyo bintu? Mwabyumvikanyeho? Ibi ni ibintu ngomba kumvikana nawe kandi ngomba gukora ku rwanjye. None se kumukubitira mu murima nicyo gisubizo? Uzi ukuntu angize, reba ukuntu angize. Kujyana ku kagari njyewe bagufunga. Mujyane. Ibyo bintu mugomba umva. Twumvikane. Ntabwo uzi ko umugore n'umugabo ntabwo mwasezeranye? Twasezeranye. Si 50 kuri 50. Ibyo ndabizi. None se kuki mutagomba kumva ibyo bintu ngo mubyumvikaneho muri mu rugo? Mwakagombye kuza kubishyira ku karubanda. Ikibazo nuko naga nyumva. Ntabwo wakumva nuko wabanje kubimubwira wowe ubwawe. Ntabwo nanjye nabyumva rero. Igitekerezo cyawe ntabwo yacyumva. Ibyawe gusa. Wakimubwiye yanga kucyumva. Nanjye mfite uburenganzira. Njyewe namuha igitekerezo kandi cyanyacyo. Kimara gite? Cyo kuvuga yuko ngomba kugurisha itarasi. Narangiza kugurisha itarasi tukawusana inka inzu yacu. Ariko warambwira ngo ningurishe inka kandi inka ifumbiriye isambu. Twumvikane rero. Ibyo ni ibintu mugomba kwigaho wowe nawe. Yes. Kuko nubwumvikane kandi urugo buriya ntabwo rwubakwa n'umuntu umwe. Yes. Nimba iyo nka mushobora kuba mwayigurisha mukazagura indi, ariko ubutaka ni umutungo utagira ute utuyimukana. Sibyo yoha? Ubwo rero icyo kintu ntirongere kumva induru mu murima aha ngaha rwose mubyumvikaneho. Okay, ntacyo. Ubwo turabivuganaho neza. Hari ikibazo ufite? Nta kibazo, reka tubyumvikaneho. Ntabyo amahane. Tutahe. Tuve hano. Byose ni imvange. Oh mama, muraje. Yowe. Mama. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Utamuhura. Imana ishimwe. Kuri. Imana ishimwe. Imana ishimwe ni ukuri. Mama yorohewe. Ngo bamufate. Uyu mugore nawe rero mubwire ngo tugurishe isambu usange harimo arabikinga kandi byari bifite umumaro. Umugore bivuze nabo rwose ntabwo bumvikana, ariko si iyi sambu ntayo isanduku mbona icyo nagomba gukora nayo wagira ngo isandu ni bwoko. Ubu ngubu ugenda rumiwe ku bantu ntabwo twaragowe, wenda bishaje kuko kugira ngo abyumve ntabwo bumva rwose. Ariko reka nze ibintu byose turabivugana ningerayo turabivugana neza. Abana banjye urabona ko bose nabateranyirije hano kugira ngo ndebe uko buri muntu namugabira ni zimwe mu nkiki zanjye hano, bazarebe uko nabo bazigira mu minsi iri imbere. Mbese urashaka kubaha umugabane umunani rwose pe, buri mwana amenye umunani we. Urumva wenda ejo rutazaza kuntwara runtunguye ntacyo namariye abana banjye. Ariko ni byiza kubera ko kugira ngo ejo uzaba udahari hatazagira uryana n'undi baryanira muri ka kasambu k'iwawe, ugasanga hari ukaryaniyemo n'undi, buri muntu amenya rwose. Yohana rwose nyuma rwose yabura burwayi ubona bugenda bugaruka no kuva umugore wanjye ava mu bitaro, icyo kintu burya nahise ngitekerezaho. Umva rero Yohana rero nagutumije kugira ngo ugere hano wowe na madamu, kuko urabona ko natumije abana banjye bose. Urabona ko muri cya gihe cy'uburwayi bwa madamu yari ari mu bitaro, nayo uzi uko narwaye nanjye nshaka gupfira hano, mbona yuko wenda ejo rwakubika neza cyane rwose katwiba tukagenda ntacyo tumariye abana. Niyo mpamvu rero natekereje igitekerezo mvuga nti abana banjye bose urabona ko nabahamagaje bose bateranire hano kugira ngo ndebe uko nabagenza mbahe iminani kuri ka gasambu mfite hano hepfo. Urumva wenda abana banjye bazagira icyo bimarira nyuma n'uryana n'undi kwibira mucyo rwose, ugasanga bakarwaniyemo kandi wakagombye kuba warabikemuye kera ukiriho. Niyo mpamvu rero nagize icyo gitekerezo, kandi rwose n'umudamu wanjye twabiganiriyeho dusanga rwose byari bikwiye. Ariko rero ntarakomeza ndabona na mudugudu nawe yinjiye. Mwiriwe namwe muyobo. Mwiriwe mzee. Muno cyane muyobo. Muraho neza. Namwe mwiriwe. Rwose ni karibu rwose. Usanze turi mu kiganiro cy'umuryango wanjye hano, ariko ndumva nawe tutaguhiza ugomba kwicara nyine, wenda inama zawe zaba zikenewe kandi zaba ari n'ingirakamaro. Nibyo murakoze muzehe. Ndumva ubwo nabonye ubutumire bwanyu, ubwo nta kibazo mwakomeza mukatubwira igikorwa nyirizina cyatumye muteranya umuryango n'inshuti n'abaturanyi. Mbivuze mu ncamake kuko bigaragara ko batinze hariya hakurya. Igikorwa nyirizina nicyo guha abana banjye umunani, buri mwana akagira agasambu ke yigengaho rwose. Kuko urabona ko ibihe rwose birimo birangendana pe, byanjyanye. Ejo n'ejo rwose mutazandinzaho kagataka hano epfo. epfo iyi ngiyi rwose abana bamwe ntacyo mbamariye, mugasigara mumukiza imanza zitazashoboka. Njya no kugushimira yuko rwose ubarije amasaha n'umwete n'umurava. Murakoze cyane umusaza rero rwose ni inyangamugayo. Uzi ko ibi bintu bishobora abantu bake, abandi bagomba kujya mu nkiko bakaregana, noneho urabitekereje nta muntu uguteyeho amahane. Ni igikorwa cy'ubutwari rwose. Yego mwana wa, ndibuka rwose data atarapfa nawe yangabiye mu bikingi bya sogokuru. Urumva rero uwo muco rero tugomba kuwusigasira tugakomeza umuco nyarwanda. Nibyo rwose muzehe. Yego. Agahugu katagira umuco karacika. Nibyo rwose. Yego yego. Ni igikorwa cyiza. Ariko n'ubundi ni ngombwa yuko burya usiga ukiranuye abana atazanaryana udahari. Yego. Nibyo, ni icyo gikorwa ni cyiza rwose. Ndumva rero twahaguruka tukagenda buri muntu nkagenda amwereka. Oya nibyo uburyo twabiteguye. Nibyo rwose. Murabona yuko n'imvura ije rwose. Abagira ngo ndushye nsubira inyuma nongera mbisubiramo. Ubu yabikoranye umujinya yanturaga yuko ngo nanze ko agurisha amasambu, ariko arabeshya. She ni 50 kuri 50 de. Nyakubahwa wacu Paul Kagame siko natwe yaduhaye ijambo. Ubu ngubu nta kujya batubonera uko biboneye. Nanjye ubu mfite ijambo di, reka nzamuke. Arabeshyera ubusa ni hahandi ko ntari bubyemere se. Ibyo kurata kunkubita byibagirwe. Nta nkoni zigikubitwa umuntu, inka nizo zisigaye zikubitwa zose. Ndumva ibintu uri kumbwira njye ntari kubyumva, zashaka undi. Ibintu uri kumbwira njye ntabwo ndi kubyumva. Ngaho genda nyine, ubwo wari ugiye kuntuburira 550,000 sha. Wagize ngo nta mafaranga make. Anito, abana b'ubu mwananira. Nakanisa. Mari yawe ndabona nta kibazo. Hariya tugenda ushatse dore twanakererewe. Ngura imbuto kuko hari igihe yazirya wenda yagerageza. Isoni. Nawe waje ndabona utamwicetse. Ntucike mama, rwose turagushaka. Mama ari koroherwa, nta kibazo afite. Asuhuze mama. Mama. Mama iginye wafashe rwose. None Imana yambayeho. Byadukomereye mu rugo kuba tutagufite. Ntabwo tworoheye rwose, Imana iginye dufashe. Turengere turebe ko wavana amahoro. Reka ndabona njyewe Imana abana banjye irabumva. Ejo bundi ntabwo nari nzi yuko nageze n'uyu munsi. Ariko biravamo, ndabizi ko Imana y'ubikore. Turagumya tugasenga. Urabikora ubwo igejeje uyu munsi, ahubwo ntihabwe icyubahiro. Ubu yakize rwose, ndabona yorohewe. None se urabona agerageza kugira icyo afata noneho? Ndabona biri kuza rwose, ari koroherwa. Ndagerageza, ndagerageza. Mama twaragusengeye ni ukuri. Ni ukuri iri joro narose. Ni ukuri nabonaga ndi mu rugo nicaranye namwe nongeye gutekana, abana banjye ntabwo nyihebye rwose. Ariko mama wajya gukabya inzozi usanga wabirose rwose bishobora no gukunduka. Ayo mutima wongeye gutera neza rwose. Ariko mwana wanjye ubundi ko wananutse. Ese ubwo nabanza ko mama arwaye, wumva no kurya n'igihe bitunanira rimwe na rimwe. Mujye murya mujye mukibishoboye. Nibyo ariko rwose ujye ugerageza nawe ugire icyo ufata, ndabizi iyo abantu barwaye n'igihe usanga mwirengagiza. Akaboko kandamburira. Ndamburira ako kaboko kameze nk'akahinamira. Eguka turebe ko urimo koroherwa mama. Turebe. Numva bitari kuza. Biraza rwose, nkwiye no kwitahira nkagasanga. Rwose kira twitahire mama. Muganga yambwiye ngo imiti nzayinywera mu rugo. Nanjye kandi namwizeye, buriya abaganga baba bashoboye. Uriya muganga ubwo yabivuze, uriya ababizi. Abizi ni ukubyizera. Ariko se wowe bitemo. Ni byiza mama. Ko mama wihebye. Ntagusengera, ndababaye nyine, ndahangayitse. Kandi urabizi ko na papa nawe arwaye. Yaratuze. Humura rero Imana irahari kandi turagusengera cyane. Murumuna wawe yari yarize. Yo, nabonaga bikaze rega mama. Uretse se tukaguha utubuto cyangwa icyayi. Unywa icyayi cyangwa mwaretse mukabimpera mu rugo. Numva bari bampaye amata mbivangiye naruka. Mwihere mu rugo. Tubiguhere mu rugo. Wakwihanganye se ugafata utubuto basi. Cyangwa tuguhe agacyayi. Ngerageza icyo mubona. Sawa. Kuko haba ari he? Dore Gasana baguriraga aha ngaha. Dore baguriraga hano bagura inka yawe, ubwo bashobora kuba bagiye. Niko izo nyana z'imbwa ziri he nzereke koko? Dore Gasana yarahagaze hano umuguzi bose, dore ubwo niba bagiye niba batagiye ntabwo mbizi, ariko dore bari bahagaze bacirikanwa. Wandebesha icyo cyana cya Gasana. Kereka niyishaka ubwo ngubwo reka nze njye kukireba nyine, ariko dore umwe yarahagaze undi ahagaze aha ngaha bose bacirikanye, ntabwo nzi aho bagiye. Ikindebere hariya hirya. Kanze murebe. Hariya hirya. Kureba. Reba hariya. Aragomba gukira. Kandi buri bintu iyo birimo Imana. Rega na papa azakira. Akira kubera Imana rwose. Agomba gukira rwose ubundi. Mwiriwe papa. Mwiriweho. Mwiriwe. Mwiriweho. Mwiriwe papa. Yego nawe mwiriwe. Mama ari koroherwa. Neza cyane. Ibi biri kugenda biza, mama ari koroherwa rwose. Ku buryo ashobora gutaha. Azataha rwose. Yewe, Imana ishimwe rwose pe. Aya bizaza rwose, ko namubonye si nkuko yagiye. Yego rwose ni byiza cyane, ariko Gasana ntanyoroheye hano dore rwose yanka yarajye kuyigurisha. Iyo ntagira wa muturanyi Yohana ngo aze amuruze, yarigiye burundu. Ibiki neza cyane pe. Gusa ibyo bya Yohana byo bizakomeza bityo. Gasana uyu hariya bita Yohana, iyo tutambwira yarayijyanye pe, niwaje ampuruza. Se n'ibiki kandi rwose yari yazanye n'umuguzi hano aje kuyigurisha neza cyane. Uriya mwana w'umuhungu aranzarananiye pe, aranzarananiye. Kurumva bitazoroha, aranzarananiye. Ibintu biteye ubwoba. Ese wamufashe mukuye he? Ko rwose na Yohana yakase inyuma y'inzu ashakisha do yatoronganyure hakurya aragenda aramubura. Imana ishimwe ko atayigurishije papa. Ubwo mwamutesheje se ni amahoro. Ni amahoro rwose, gusigara dukurikirana icyo kibazo. Yego rwose bana banjye, ubundi mugomba rwose kumbera ijisho kuko nge ndashaje pe. Kuko uyu mwana nge sinzi, cyangwa muzareke nzagenda no kumureka. Oya, ikibazo cyakemuka mu miryango, tuzicara nk'umuryango turebe ukuntu twabyigaho, tumunenge kuko ibyo si ibintu gukora ikintu umubyeyi atabizi rwose pe. Ngaho rero nimube mugiye mu nzu, wenda murasanga wenda n'iryo shano na kakavange yagateguye, murebe ko mwakwikisa rwose, ndabona mushonje. Nta kibazo. Yego bana banjye, ndabakunda kandi natwe turagukunda papa. Yego. Abana bazajya kwiga rya muri ibi abana harya bazajya kwiga kuwa kangahe? Bazatangira ejo bundi kuri 26. 26 wabaguriye inifomo? Harya bafite inifomo byahe? Amafaranga ntayo. Ibyo nabyo byaduciyeho rero buriya, ariko nawe ntabwo uba wambwiye. Icyo ubutareba ni iki? Ko Yohana urasesa. Njye mpora nkubwira. Aho se nkushaka ntabwo nawe ushaka ngo tuzafatanye muri byose. Ibyo bintu byose tugomba kubihurizaho. Ariko buriya ntacyo, ntabwo nabyibukaga, ariko ntabikemura ejo bundi. Harya se ejo bundi kuri zingahera? Kuri 26 niko mba numva bavuga. Ntacyo. Haracyari akanya tuzabikora byose ko biterwa n'ubushobozi bwacu, ko nta cyose tuzabikora. Ko mukarwe nawe mfite igitekerezo, nagira ngo iriya tarasi iriya Iyihe? Ngwino nyikwerekeye, dore guhera hano ugana hariya. Ndashaka ko tuyigurisha kuva hano ujya hariya hirya iriya. Ndashaka kuhagurisha tukareba ko twasana ya nzu yacu. Ya nzu yacu urabona imeze neza. Reka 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 reka, uvuze ngo iki? Ndashaka ko tugurisha iriya terasi. Niko. Ariko nari Yoha. nayiboneye n'umukiriya. Oya Yoha, ntabwo nabyemera. Ubwo urabona isambu wari uzi yuko ariyo iba izarengera abana twabyaye? Afazari wagushira nka yawe. Inka ifumbiriye isambu yose ubona dufite, inka niyo ngiye kugurisha. Ndabyanze Yoha, ndabyanze. Umva rero, Ntabwo twumvikane. nabyemera. Niba utumva amategeko yanjye, ukaba utumva amabwiriza yanjye, ntabwo ngiye nagira kuriya. Urumva uravuze ngo ngurishe inka yanjye? Hey! Ngurisha inka yanjye kubera iyi sambu iyi ngiyi? Ngurisha inka yanjye ngewe? Cyane rwose, iyi sambu nanjye sinatuma uyigurisha. Inka yanjye Iyi izarengera inka yanjye abana uzi ko ari banjye. ifumbiriye iyi sambu yose? Hanyuma ngiye nyigurishe? Nanjye yose sinatuma Mukama isambu igurisha. nge uzi ko ngewe. Umuyobozi rero, mudugudu, twazamutse ngira ngo tubereke nanjye nshaka kugagira urubyaro rwawe. Urabona aho bageze hano ni abana bashoboye kwishakira. Burya akimwana ka hirya, burya urabona imfura yanjye aho igeze yaraminuje. Ndagira ngo wenda mu nabona akazi azahere azabone aho ahera. Niyo mpamvu rero uwa munani nari nabemereye abana banjye ni guhera hano. Urabona ruri hano uko rumeze hano, kuzamura kuri sosiyete ugaheza iyo ruguru kuko yari yarampaye. Ngira ngo rero abana banjye bagabire uhereye kwa Gasana. Gasana arafata hano gutya akarikize hari kwa Gasana hano hose ni mutwe Burya nta kintu mvuga, none se ko gutanga turareba ibyo ukora. Erega burya icyo umuturanyi abereyeho gikundana Uburyo kuzamuka gutya agatandukanye. Gutyo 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 gutyo. Mudugudu rero, urabona ko aka gataka kose mubona hari imbere atari yo wanjye Oranje, umwana wenda cyane ariko cyane. Murabizi Gasana we, urumva ubu ngubu ni inzira rwose kuzamuka nawe aka gashyamba rwose na katoranze. Aka kayira gakase gutya daka niho agarukira. Nirwo rubibi, nirwo rubibi. Mutugu wabibonye. Turiko turagenda kwa wa mukobwa wawe. Dore rwose ni wawe ngaha mwana wanjye rwose pe, ibi biti uzabibyaze umusaruro mwana wanjye. Uzamuka muri aka kayira ukazashyira ku kiriya giti hariya hariya wahabonye hariya hejuru hakurya ubwanacyambwe hariya urahabona. Niho rwose mugabiye mwana wanjye rwose, kugira ngo wenda nindamuka nagiye nanone ahapfuye uzagende amahoro umwana nta kibazo. Imana bana banjye bose ndabagabiye. Nuko rero bana banjye, umwana wari usigaye ntaraha impano ye ni uwitwa Tito. Ari hera uri hano. Nuko rero umwana wari usigaye mu bana banjye Tito, we nkaba kugira ngo nawe ahabwe 8 mu gace kari gasigaye kugira ngo nawe azashobore kwiteza imbere. Tito nzamuha uhereye kuri ya nzira, urugabano rukaba hariya hirya kuri mwumbati, ukagera hariya hepfo kuriya ukagera hakurya urumva Tito. Ariko kuvuga ngo nimba nguhaye 8 nguhaye iriya kirimo n'imbaraga zanjye ndakoresha, urumva ni ubutaka nguhaye gusa, ariko ntabwo mugabiye iriya kirimo, urumva baherukana ari uko bamaze gusarura. Nimara gusarura ibirimo rwose reba ni ubutaka uzatwara nta kibazo, urumva mwana urahishimiye. Nuko rero bana banjye muri rusange ndagira ngo iyi mpano muzayibyaze umusaruro, dore uko mwarize muraminuza rwose. Erega twebwe kera twigaga. Twebwe nk'abasaza tureba umwana mu bwonko bwe, kuko burya harimo abana uvuga uti hano azahabwa umusaruro runaka, naho azahabwa umusaruro runaka. Mba nararebye kure rwose, kandi rwose nakinarinda ko bose ni abana bawe. Ibyo ukoze igikorwa cyawe. Murakoze cyane, murakoze cyane. Batwumvikana nubwo turi imfubyi tuzi imfubyi si byo ibyo ngenda bireba njye ntabwo ndabyara nubwo mama yapfuye ntabwo mwaza ngo kudukanga ibyo ntabwo nkwiye kubizira ibyo ntibibaze isoni we wababyaye umva rero ntuza kunnyaho. Umva rero umuyobozi mudugudu, ibyo nabahamagariye ndumva nabishoje yari kuko ndizera ko mwabonye uburyo buri mwana wese namuhaye umunani we. Ndumva ntacyo nasize inyuma, ndetse muri make mwabyiboneye. Yego murakoze kandi kuba mwashoboye no kubyitabira. Urumvira rero urakoze uko ugabanije abana twabibonye, aho wagiye utanga, uko wagiye ubigenza, bose nkatwe nk'abaturanyi turagushimiye kubera yuko nyine ukiranuye abana hakiri kare. Ubwo natwe aho uzaba udahari tukiriho tuzasobanura ibyabayeho uko wabigenza. Ndumva tubigushimiye rwose, nanjye nk'umuturanyi wawe ndabigushimiye. Nzaba aho uzaba utari nzaba mbari uko byose bibaye mbari. Urakoze, kumva nanjye ndishimye. Nuko. Arakoze umusaza Kurundira igikorwa atwerekeye umunsi yari yaduhamagariye. Natwe rero n'abayobozi b'inzego z'ibanze igikorwa ukoze twakibonye, ni ukuvuga ngo mu by'ukuri igikorwa ukoze ni igikorwa cy'indashyikirwa, ni igikorwa cy'ubunyangamugayo. Kuba watekereje ikintu ugahamagara abaturanyi ndetse kandi n'ubuyobozi bwite ukaduhamagara, ni igikorwa cyiza cyane. Icyo navuga rero nanjye ni ukubishimira, hanyuma ibyo turabibonye n'abaturanyi barabibonye, hanyuma numva twagushimira rwose ugize neza. Ndumva rero nk'uko ibintu bikozwe ku mugaragaro abantu bose babireba, sinzi nimba wenda hari ufite ingingimira muri bare y'abana bawe. Abayobozi ngiye mfite ikibazo. Papa yatubyaye twese turi abana biwe, yakagombye kuturinganiza mu minani yaduhaye. Sinibaza yuko yaba yaturyamiye kubera mama ngo nuko yapfuye, aba yita yuko afite umugore mutoya akaba yabahaye ahantu hera harimo urutoki harimo amasaka wahinga hakera, twebwe akajya kutwanika ku musozi wabonye. Hagati aho rero ku myanzuro papa atubwiye, ye ntabwo iyo myanzuro nyemerera, ndagana izindi nkiko. Rero Gasana ibyo uvuze ndi kubyumva, ariko ngewe nk'umuyobozi w'umudugudu ni ukuvuga ngo raporo ndi bukore ni ndakurikiza ibyo umusaza yakoze, ibyo yabahaye imigabane, ngewe nta kindi kintu narenzaho. Rero ubwo wowe niba utanyuzwe n'uko umusaza yabikoze, ni ukuvuga ngo oya buretse winca mu ijambo, buretse winca mu ijambo. Niba utabyishimiye ubwo ngewe ndakora raporo, hanyuma ubwo wowe icyo uzakora uzagana izindi nzego zibe zagufasha, kuko ngewe ububasha bwanjye mfite nta kintu nagufasha. Ariko se ubundi uranjyana he bajyana? Uranjyana hera? Mugabo wanjye, winteranya n'abana. Bari abana bose, nubwo bamwe ndi mukazi. Kandi umwana afite amakosa, ntago yavurwa na biriya wakoze. Ndakwinginze. Akinde nafashe n'uwo ntabwo ushobora kubyumva. Byaruta nkagenda aho kugira ngo abana mbare. Narabareze, umwana ntawe uruta undi. Oya, ubyihorere uko nabikoze bigome gutyo. Basi genda hari wahindure, uhahe abana bawe abo nabyaye ubahe hari ako gasi. Oya. Kuko bari abana bose baranyuba. Ibyo sinabikora pe. Umva, Solange yarandwaje. Solange ntacyo atakoze. Solange niyo yagira ikosa yarigira nk'uwanjye. Ese urakeka ko Garase we atazagira ikosa si umwana? Ariko ubundi reka nkubaze. Uzasigarana n'abana bawe. Ubucura bwanjye ugomba kuhasigarana nawe. Naramubyaye si umwana. Reka nkubwire, umwana nafashe n'uwo nguwo ni ntabwo. Ukwezi meze bite se mama? Imana ntabwo yagasaza. Buriya Yohana rega buriya ntabwo ari umuntu mwiza. Biriya byose ni Yohana. Yohana nyine uriya muturanyi nawe mbona ari hatari. Buri gihe ikintu cyose ngiye gukora, icyo ari cyo cyose angendaho. Nawe ubundi mupe. Buriya Yohana ikintu icyo ari cyo cyose ngiye gukora, buri gihe hari n'igihe ajya kunteranya kuri muzehe, uri kumva. Buriya ntuzumve ibyiwe, ibyo byihorere rwose. Ariko mwana nawe wari untuburiye rero buriya. Ntabwo ari ukugutuburira. Wari untuburiye kabisa. Ntabwo ari ukugutuburira kumva, uri kumva. Ahubwo nuko ikintu icyo ari cyo cyose ngiye gukora, Yohana yabyumvise, biba birangiye n'izina ry'Imana, sijye gukubita. Ese buriya muzehe mwari mwabyumvikanye? Tutabyumvikana. Rega muzehe icyo mubwiye agomba kucyumva, uri kumva. Nubwo wenda yavuga ibindi bindi akagira gute, ariko icyo mubwiye aracyumva. Ndabizi. Nawe ubundi se cyabura. Mwana nyine ndabizi ko ari we muhungu we mukuru. Ariko buriya nagombaga kugira impungenge nawe urabyumva. Impungenge zirumvikana, ariko Yohana ni umuturanyi, ntacyo ashinzwe mu muryango wa data, uri kumva. Kandi iriya nka ni ngewe ivuna, kandi twa twabyumvikanye na muzehe. Ahubwo wowe nta mafaranga, ibindi jyewe nzabyimenyera. Mba rero umugore wanjye tubonye aho tuvuye hariya kwa Murundira, tuvuye kureba yuko aho abana be 8. Biriya bintu rwose ni byiza, ubonye ko bikiranura abana kare kandi umuntu agasigara nta kibazo afite, yanagenda bagasigarana amahoro. Rero ndagira ngo natwe mu minsi mikeya muri iki cyumweru cyangwa se igikurikira tuzageranya abana bacu natwe tubagabanya, dore tugeze natwe mu zabukuru, ejo bundi tutatwubika nta kintu tuvuze. Ndumva twagendera muri nzira duhaye inzira nziza cyane. Akiracurura niko wabonye nubwo byagenze kuriya hatarimo amashyari, wabonye ukuntu uriya mugore yijijisha ngo arashaka ko abana bose abaringaniza, akamukase kaba karimo yajijisha ko twari duhari n'umuyobozi ari aho. Twebwe ibyacu njye nawe biganireho, ibyo ubona bidakwiye ubimbwire, ibyo mbona bidashoboka mbikubwire, dukore ibintu bisobanutse bitazatera imyiryane mu bana bacu. Yewe icyo nshaka ku bana bacu ni uko bazaringanira bose, yaba abahungu yaba abakobwa, bagomba kugira ibingana, abana bose ni bamwe. Ibyo mbigushyigikiyemo, ahubwo genda ubikira aka gacuma ukanshyirira rya musego. Ngiye kubaza njye hariya haruguru hari umuntu wari wampamagaye mu kanya nuko twari muri biriya, hanyuma nze ndaza twongere tubiganireho neza, ariko ibyo tuvuze bibe vuba. Bazumva ko ndi nyina gute mu gihe batandukanya n'abandi. Bari abana bandekeye n'abandi. Bamunganije ibya uriya muturanyi wanyu reka sinabyibona. Inka warayibonye ni nziza. Mpa amafaranga nta kindi, nanjye ndebe uko mbwira muzehe, ndebe uko twakora ibyo twateganya. Mpa amafaranga nta kindi mama. Niba amafaranga arahari, ubwo ngubwo nyine kaze ngusinyira agasheke urebe ukuntu wasimbuka ukagenda ukayafata. Gusa urambwira ibya sheke, urabona ahantu ngewe ntuye, buri se ni igiki icyo ngicyo? Ibintu bya sheke rero, iriya isi imaze gutera imbere cyane, nta muntu ukibika amafaranga mu nzu. Mbese ubu muyagendana mu ki? Ni ukuvuga ngo amafaranga aba ari ku makonti, twe tugusinyira urupapuro ukagenda bakayaguha. Mbese ubu nzayijyana he? Kuri banki? Uzayijyana kuri Mbese banki. ugiye kuyabikuza ukayanzanira nimugoroba hari icyo bigutwaye? Okay, ubwo noneho wowe uze kuza kuyatwara nimugoroba navuye kuri banki, nta kibazo. Njye nta kibazo mfite kabisa. Ahubwo Ubwo gahunda ni iyo ngiyo. Sawa. N'imfura yawe wayiriye wahihaye ku gasi, ukwiye guha bucura hariya imfura yawe ukayita ku gasi. Umva nkubwire, iriya mfura yanjye nigisha rwose, nongere no kumbwira ibyo bintu. Ndakubwira ngo utama ari we wari umuteye, genda nawe. Ese kuko mbwira, bari abana bose nabareze nk'abanjye, barakurana nubwo bagira amafuti, ariko ni abanjye pe. Ntabwo wabyara abana bose ngo barebe. Ubu se koko bagiye kuzanyerekana gute mu bana? Urushaka ni rubi. Si umusaza kuki ashaka kurya abana be koko? Ubu se Solange we namugira inama bakabireka akabyumva? Umva rero madamu, hariya madamu wanjye rwose twarimo dushwanira hariya hepfo, bitewe n'uko nashakaga yuko tugurisha iriya tarasi, hanyuma kugira ngo tubashe ko twasa n'inzu yacu, urabona ntabwo bimeze neza. Ariko uriya musore Gasana hari amagambo ambwiye, ariko ndayumvishije. Buriya ibihari ni ukugira ngo twumvikane, kandi ibyo dukora tubikore tubyumvikanyeho koko, nk'uko yari abivuze, gushyamirana ntabwo ari cyo cy'ingenzi. Ariko ni iki twakora nyine kugira ngo dusane inzu yacu? Twakora iki nyine tucyumvikaneho kugira ngo bikorwe? Twakora iki? Rwose iyo uza kunyicaza dufatirane turi mu murima, turi no mu miruho, twananiwe, kugira ngo tuba byakemuka. Yewe ukuntu mbyumva rwose umugabo wawe, urumva twafata iriya nka yawe tukayigurisha, tugasana inzu yacu, kuko inka isaha n'isaha wazaguramo indi. Kabiri kangahe urongeye urasubira? Ndaza kunya. Uzajya Imana ihoraho. No mahe. Uwigira icyangaho. Kikubita kimara mu bugozi. Iso amaze wabonye hano yadukize ni ibicucu. Kikubite kimara mu bugozi. Gukubita ibyo kumbwira ngo gukubita turamara mama, ariko ibindi byo kubaho hano kwiriba ahangaha ngaho urahazi. Kuba ngo ntabwo yagutaba. Ni irya so, ntabwo ari irya so, ntabwo ari irya witonde. Mukubita ariko. Witonde, uri kubyumva? Witonde sha. Reka nkubita abantu. Akantu wahereye. Umva mubwire. Umva mubwire. Toka we. Nawe uri umwe nabo. Kabiri kangahe? Amahane afite. Amahane kabiri kangahe? Igihe wahereye. Igihe wahereye. Ariko yarakoroye, yarakweze. Muzi ko muzamubita. Byo kurerwa no kororwa no Umva nkubwire. Urabona ufite imbaraga. Ushaka kunyicira musaza wanjye. Umva kabiri kangahe muza kuturyamira ngo nuko turi tuzirwanirira we, tuzajya twirwanirira nubwo papa yadutaye, ariko twe tuzirwanirira ubwacu ku giti cyacu. Nta soni, uraza no kunyiyenzaho kuri robine. Bayagenda abantu ujureka abantu bakaza bafatiraho kubera iki? Nitwe tugufateho furi cyane, wowe uje umfate. Ntabwo wamusanze ku iriba. Nta soni. Ariko reka nkubwire ukuntu ibintu Ntabwo wamusanze ku byanatangiye. Uyu ni mushiki w'uyu umusaza w'uyu mukobwa. Ubwo rero ejo bundi umusaza yaduhaye iminani araturemera. Nayiguhaye wenyine se? Biki? Aho mwatwaye Ntabwo wari uhari, ntabwo wari uhari. Ntabwo wahabonye. Noneho uyu nguyu ejo bundi aherutse no kuza ashaka no kugurisha inka ya muzehe. Urayahirira se? Wayahirira? Ntayahirira se, ntayahirira. Ubwo mwarize, ubwo mwari bwize. Murumva rero mwayigurisha mwenyine nyine tu. None se Mwe mufite muyahirira mwenyine se. Reka aba ngaba papa nta nubwo tuvukana nawe yabyaye hanze. Ariko ikosa ni iryaswo, ntabwo ikosa ari iry'abangaba. Yababyaye hanze. Mwe muvuka hanze. Ntabwo turi amaraso. Mbese turabiyobewe. Ntabwo turi amaraso amwe wowe. Niba turi amaraso amwe se, noneho mugomba kuza mwitwaje Kari agakecuru kawe kaba Nta mwana uruta undi we. Ujye umenya, ujye umenya. Reka nkubaze. Uramutse ubyaye umwana hanze. Uramutse ubyaye umwana hanze. Kandi ko mbizi ko ibyo bintu ko mbikuziho. Numara kubyara abana babiri batandukanye. Urajya witonda mani. Nawe uzabafata baryanishe. Niyo ubikoze hari ukuntu. Nawe uzabafata baryanishe. Ubigenza ute? Hari ukuntu ubigenza. Urabaringaniza nyine. Ubigenjereje. Urabaringaniza. Uragaruka. None se namushatse ko yabibye. Atatwibaza. Twese yaturemeye rimwe bingana, agomba gutwarira ahangana. None kuki wari umusanze hano kwiriba ushaka kugira ngo umuhohotere? Aho uzi ukuntu abonye ntutse hariya. Ukuntu yarampiritse mu mazi. Agahita aho yavoma agahimba. Kandi namusanze. Nitonda si Ibyo bintu wumva ukuntu byatangiriye, ntaho byatangiriye. Mutabare, mutabare. Ubundi sura. Ubundi umuntu. Iriya nka rwose, iriya nka. Igitekerezo cyo kugurisha iriya nka rwose, ya. Ndumva ntacyumva. Ntabwo yumva rwose. Hakiriya nka ushaka ko tugurisha, iriya nka ko uzi ko uriya murima ntabwo ubona, ese uriya uzaca ni iki kizawukundira? Iyi dufitiye akamaro kandi ko ubona ko ari inini. Turagurisha inka hanyuma noneho bizagenda gute? Njye ntabwo byumva. Oye. Si ibyo byose mba nkubwira, namaze kukubwira ko iriya sambu ari iy'abana, ariko ukomeza utsimbarara ku isambu, ku isambu, ku isambu. Mu gihe nanjye utanyumva rero, ntabwo bizashoboka da, ntabwo nabyemera. Hasi ubwo urumva nakwemerera. Oya, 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 nabyanze rwose. Ese ko mbona ibintu byose tutabyumvikana? Ehe. Rero niba utabyumva se, kandi numva nanjye nabyumva ntabyumva neza rwose. Byose nta na kimwe yitayeho, ahubwo ni ukwica abana gusa mu mutwe. Njyewe manutse nje kuvoma, ndaje ndivomera, ntereka injerekani kuri robine. Uyu muhungu araza aza kunyiyenzaho, araza injerekani arayiterura ayijugunya hirya ngo nive mu nzira yivomera. Mushiki wawe? Mushiki we nyine. Mwese mufite. Ni bwa bwema nyine. Bwema se. Nyine gisobanura. Ejo bundi baduha iminani. Niho byanahereye wawe. Umva urumva bwira. Yaba iby'iminani, yaba n'ibindi, ikintu ugomba kumenya. Uyu ni mushiki wawe. Icyo ni kimwe. Uyu ni mwene se. Ibyo bintu arabyemera se. Ibintu byo kurana no kumugezi mukarwana. Mwene data baturyamira nk'uko yarangiza akaza ikiza gerageza. Aragura hano ubanze ugende utuze muzashake mwiyumve kandi biraba byiza kurushaho. Twebwe nta mutima mubi dufite uretse bo bawutuzanaho. Mwatuje tugaturana. Genda ubitekerezeho kandi uzasanga nakugira inama nziza. Nta mutima mubi wo kubana nabo, najyaga mubona ngo n'umwana mwiza. Gerageza n'ubundi nta kibazo cyanjye. Muri amaraso amwe rero nimugende mwijyanye. Nta kundi bibaho bibaho rwose. Ugomba kubana neza. Ndabyemera. Ibitembo bingahe byose aka kantu ubona ko karazana make yari yashyize aho, ntabwo byabura satani nyine. Satani ni uko akunda gukoresha abantu, ariko hariya birakemutse. Nuko nyine se birakemutse nta kibazo. Ahubwo gasa uze kundeba mfite n'ikintu ushaka ko tuganiraho. Mujye mwiyunga dore n'ubundi bamuri gupfusha. Uwo mushiki wanyu muzamushyingire mudashwana. Ni karibu. Nimukomeze harafunguye. Okay. Cyangwa n'akayaga gahita ahari. Kabisi yonyine. Yego. Nari kubasura. Yego mwakoze cyane pe. Mukecuru uzi ko arimo kumubona. Ari hano arimo mu imbere hariya. Mama Grace. Ngwino hano tubonye abashitsi. Yego rwose hari umushitsi uje kudusura ye. Ese nejide? Yego. Nejide rwose. Muraho neza. Amakuru? Ni meza. Ko mwatwana? Ntabwo ari cyane. Ewe data we. Ni iminsi ibi yadufashe. Nta kibazo ubwo ubwibutse. Yego. Amakuru se muzehe? Amakuru rwose ni meza cyane pe. Yego rero. Ariko hari ikintu nabonye muri ino minsi. None se mwana wanjye burihutishwa n'iki? Hari ahandi hantu ngiye. Hari ahantu ngiye. Nuko niciye hano. Yego. Hari ikintu cyambabaje cyane ndavuga reka yari yikubwiyeho usigara ugitekerezaho. Ariko ubanza wice inyota ubone kumbwira. Yego urakoze. Amashyengo yawe ntajya ashira rwose. Rwa rutoki rwawe rurakera. Cyane cyane. Iyi ni inkasha rwose sha. Nayivanye Kibungo. Kibungo? Ni iriya nsina wayikuye? Cyane. Nuko. Basanga abana barimo barwana umuzi batongana. Yego. Byarambabaje cyane. Ntabwo nzi rwose ntabwo wambwiye wasanze bapfaga ibintu by'imigabane. Yego. Nuko byagenze. Gusa bikurikira yasanzwe barimo batongana ku mugezi kandi no muri ibintu by'imigabane. Nicyo kintu bapfaga pe. Ese ni ibyo ngibyo? Ibyo byo rwose ingenzi abikurikiranira hafi kuko ndumva bose ibyo bahawe umunani mu rwego twabiteguyemo rwose. Nuko rero icyo natekereje hari igihe ababyeyi mujye muteranya abana kubera ko umwe ukuriye neza undi agakura nabi ugashaka guhita ubigaragaza, ariko biriya bintu ni umurage mubi mu bana kuko umunsi ni umurage wo kuryama. Rero ugerageze ubahuze ubunge. Utazasiga rwose abana baryamye. Umva rero Egide, ibibazo by'abo bana banjye ntabwo bikureba, turumvikana. Abo bana ubihorere, ahubwo ngewe hari uburyo nzabikurikirana nitonze, urumva, kandi rero nzanabyikemurira. Ariko rero ntibikubuze kugenda unabikurikirana gahoro gahoro nawe. Ndabizi neza ko uri umugabo mwiza, ariko ni ukuri kose jya ugerageza wumve n'abantu. Ntabwo igihanga kimwe kigira inama, gusa abantu bose bakugira inama barakwanga. Ariko abagore wumvira iki? Ariko ubona ko nta bwenge ngira ku buryo ushobora gutekereza ikintu kizima. Njye ntabwo navuze ko utagira ubwenge. Hoya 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 hoya. Yego rero urugo rwawe sinabyivangamo, ariko urabizi wabaye umuturanyi, umusaza waratureze turakura, twagufataga nk'umubyeyi wagiye kutugira inama kuri uno musozi. Rero ugerageza mu misazire wo gusiga umurage mubi mu bana, gerageza abana ubafate nk'abana bamwe, ubaringanize, wumve ko abana bose ni kimwe. N'uwaba yaragukoreye nabi ni umwana nyine, abo bana bose bashobora kugendera mu murongo umwe. Ni byiza ko rero abana bafata ukabegeranya, ukabagira inama, aho nawe wakosheje ukemera ikosa, kuko n'abana barumva. Sawa rero uzabegeranye ubaganirize, ndihuse ariko nzagaruka tubiganireho neza. Hamagara musigare amahoro. Namwe kandi mwakoze cyane. Yego nawe. Mwiriwe. Uraho neza Kabudesi? Amakuru yanyu? Ewe turaho. Muraho neza. Amahoro. Yego. Mbona washizemo. Nashizemo. Amakuru yoha? Ni meza, ni meza. Ko mana yanjye. Ariko ko mwabuze. Oya ntabwo twabuze. Banza ugaburira nabi. Aho iya ntabwo ngabura nabi, kurya nabi cyane. Reka Budensiyo yabaye iki? Utakivuga mugongo. Maze iminsi mu nduru hano. Yohana uzi ko ashaka ngo tugurishe isambu. Tugurishe iki? Isambu y'abana bacu. Hanyuma mukagura iki? Wogeje bya byumba se? Umva n'ikindi gihe utazongera kumbwira akazi ko gukora, jya ugakora wowe bahaye ibikingi, uri kunyumva neza, kandi wowe ukorera umwana wawe. N'ikindi gihe nakuvomeye amazi byose ubikore nawe. Wese ntabwo wagira imirimo wakora mu rugo. Igihe nzabyarira nzamukorera, wowe mu gihe wamubyaye mukorere. None se ndamukorera ariko si aha ni mu rugo iwacu, ntabwo ari iwacu, ntabwo ari iwanjye, ntabwo ari iwanjye. Nawe iwanyu nibinakunanira uhamagare nyoko agufashe. Va Kabudesi, wari umuturanyi wacu kandi rwose inama zawe ntabwo twazana. Njyewe urabona iyi nzu yacu ko iteye, turashaka kuyisana. Nayo ifite igitekerezo cy'uko twagurisha agaterasi kamwe hariya hepfo muri iriya sambu yacu, harya hepfo nyine, ariko nyine ni ahantu hari ahagana hino. Noneho ndamubwiye ntitugurishe aka gaterasi twasana ino nzu, ati wapi, ahubwo ngo ntitugurishe inka, kandi inka twari dufite aha ngaha yafumbiraga nyine iyo sambu yose yari isigaye, avuga ngo ntitugurishe isambu. Kuri numvaga ako gaterasi tukagurishije ntacyo kahungabanya ku isambu dufite, kandi kadufasha nyine kuba twasana iyi nzu yacu n'inka tutanayigurishije. Ni icyo ngicyo turimo gupfa rwose, nta kintu waranyumvisha kugurisha inka, kandi inka niyo dufite n'imwe, isambu ntizafumbirwa. Icyo ngicyo nari mfite. Ubwo koko urumva ndimo ndengera? None se Kabudensi, urabyumvira nk'icyo ibyo Yohana avuga? Ni ukuri pe, ntabwo mpamanya nawe. Kubera iki? Rwose pe sinazi. N'iki ni ukubera iki utabyemera? Isambu ni iy'abana rero. Ariko umva Yohana, ibintu Mukarwego avuga ndumva nawe bifite ishingiro. Ukwiye kubitekerezaho nk'umuntu w'umugabo. None se inka mwazagura iyindi, ariko ubutaka ni ubw'abana. Ni ukuvuga ngo mukwiye gushyiramo imbaraga mugakora mukagura iyindi nka, ariko si ubutaka bw'iki gihe muzabukura hehe? Ndumva uko wakora kose inka ni umutungo urengera urugo. Uriya ukena ufite itungo rikakugoboka, ariko ntukena ufite isambu ngo ikugoboke, kuko uzayiraga abana nabo bayirajya ababo. Umva rero Mukarwego, njyewe ibyo bintu ntabwo rwose nigeze mbyemera no kuva na mbere kose, kandi nabyo byambangamiye. Kereka niba hari ikindi kindi afite gishobora gutuma inka yanjye itava muri uru rugo. Hey, ariko Yoha uti nguki, ndakubwiye ngo ntabwo isambu izigera igurishwa. Umva iyi siga we ntabikora. Ugize ngo uki Yoha, ngo ntabwo wemeye yuko tugurisha inka? Nanjye sinabyemerera, isambu ntiteze ubyibagirwe. Ariko mbega gushaka nabi, yewe nanjye ngo narashatse, naherekeje abashakaga. Mbwire nawe, uri umukobwa uzabyara. Uzabyara nyine, uzabyara uzabyara. Tora, ibi ni ibiki ndimo kumva? Baza umukobwa wawe. Njye ndi kumubwira ngo uvuga ngo umukobwa wanjye, mwese muri abana banjye. Ariko njye ndi kumubwira bamubwire gatuza, uri mukuru. Ni uruhe rugero wamweretse nk'umwana mukuru? Uzi imyaka uruta Solange? Nibyo ndabizi mama. Ukwiye guca bugufi ukamwereka urugero azagenderaho. Nimuhora mwitana ba mwana uvuga ngo ni umukobwa wanjye. Tora, mama, ntabwo mwishongoyeho. Genda ndamubwiye ndetse wogeje bya byombo, ahita avuga ngo ninkore jye nkorera abana, nkorera ariko nawe ntabwo ukwiye kumubwira gutyo, ukwiye kumuha urugero nk'umwana mukuru. Reka ajya akora, ajya akora. Oya oya, icyo namufashije mukwiye gushyira hamwe. None abanyishongoraho ajya akora we. Ariko mama njye mubwiye neza, banamuhaye neza, reka baramurasa. Ariko ngo ni jyewe ngo ngukorera, ngo ni jyewe ukorera umwana, ngo ni jyewe ukorera umwana, ni jyewe ngo bahaye ibikingi mu marembo ubundi umutima. Ariko mwana wanjye urabizi ko ngukunda, tugende ntimugajye muhora mutwana. Kuko Imana mama nawe azi kurengera, azi kurengera. Ibyo sinzi burakorwa. Ahanyurira ngo narabyaye, none se kubyara n'imirimo bihuriye hehe no gukorera mu rugo? Mama nawe rwose aba ari kurengera. Imbaraga zo kurenga ibi bintu.